Nishyano ni we perezida wa mbere wa Amerika wishwe n'imiswi. Ni ukuvuga ngo kuva nyine Amerika yavumburwa mu by'ukuri, kuva Amerika yamenyekana yatangira kujya guturwaho, ikagira igihe nyine ikayoborwa n'abaperezida mu gihe hari hari ubucakara ndetse n'ibindi byose bigiye bitandukanye. Amerika yabaye igihugu cyakize vuba, ndetse kiba igihugu nyine cyakize vuba ku rwego rw'ibijyanye n'ubukungu. Gusa hari byinshi byagiye biba mu iki gihugu nyine, abantu benshi bagenda batangara bibaza nimba yaba ari Amerika. Uyu niwe perezida wa mbere wayoboye Amerika akaza kwicwa n'imiswi mu by'ukuri azize kurya imbuto ku muhanda. Gusa reka turebe amateka y'uyu mugabo, reka turebe amateka y'uyu perezida mu by'ukuri wariye imbuto bikaza kurangira yishwe n'imiswi rwose, kandi yari perezida w'igihugu cy'igihangage nka Amerika. Ibi ntabwo byumvikana neza, gusa ninkubwira uwitwa Zachary Taylor wabaye perezida wa 12 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wabonye izuba muri Novembre tariki 24/1984 isaha y'isaa 4 Nyakanga 1850, nibwo haje kumenyekana yuko perezida wa 12 mu by'ukuri wari umaze igihe gito kingana n'amezi 16 gusa ku ngoma cyangwa se ku buyobozi yitabye Imana. Mu kuza gukora ubushakashatsi baje gusanga mu by'ukuri yishwe n'imiswi bitewe nyine n'imbuto yari yariye ubwo yari yagiye mu by'ukuri mu bijyanye na vacances. Gusa reka turebe ngo turebe amateka y'ubuzima bw'uyu mugabo mu by'ukuri. Turi iki gihangage cyayoboye Amerika nubwo byaje kurangira nyine apfuye yishwe n'imiswi. Gusa uyu mugabo rwose ari umugabo w'agatangaza, ndetse yari umugabo ukomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nubwo mwumva gutyo, uyu niwe mugabo wenyine wabaye perezida atowe kandi atarigeze aba muri ofisi y'iki gihugu cyangwa se na zindi nshingano yari yaratorewe mu by'ukuri mu bijyanye nyine na politiki. Urumva ni umuntu mu by'ukuri wari ufite public nyinshi ku rwego abantu bamutoye nyine bakamwishimira, yaturukaga mu ishyaka ry'abawiga. Uyu uretse n'ibyo kandi abarwa mu ntwari zayoboye Amerika, dore yuko mu by'ukuri yagiye agaragaza ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye mu by'ukuri, ndetse akaba n'umuntu ukomeye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku rwego ari no mu bitabo by'intwari nyine. Uyu mugabo ntabwo yaje kuba perezida gutyo gusa, nubwo abenshi mu basirikare babo baperezida nyine bateye amakudeta, ariko murabizi muri Amerika ho rwose ibyo bintu bisa nk'ibidakora ndetse bisa nk'ibidashoboka. Uyu mugabo yabaye mu by'ukuri perezida wa Amerika, ariko aza kuba perezida wa Amerika yari generali majoro, ni ukuvuga ngo yari generali majoro nyine mu gisirikare cya Amerika, ndetse akaza kuba n'intwari ikomeye cyane mu bijyanye n'igisirikare, dore ko yari yararwanye intambara nyinshi mu by'ukuri agatsinda nyinshi zigiye zitandukanye. Ariko yaje kwandika amateka igihe hari intambara mu by'ukuri yari guhuza Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Mexico. Uyu mugabo yitwaye bitandukanye cyane n'abandi bantu mu by'ukuri bari barwanye izi ntambara ndetse n'izindi ntambara zari zaragaragaye muri Amerika cyose Amerika yari yararwanye. Uyu mugabo mu by'ukuri yaritanze ndetse agaragaza ubuhanga bwe buhambaye cyane, aza no kuba intwari mu by'ukuri ya Amerika, dore yuko icyo gihe havayo rwose ari nabwo yahawe umudari na perezida nyine bamushimira ko kuba mu by'ukuri yaritanze bidasanzwe nyine mu iyo ntambara yahuzaga Amerika ndetse na Mexico. Uyu Zachary Taylor mu by'ukuri waje nyine kuyobora Amerika ku nshuro ya 12. Uyu ni umugabo ubwe yivugiye yuko atigeze yiyumva mu by'ukuri ashaka gukora politiki cyangwa se atigeze yumva muri we nyine yakunze ibintu bya politiki cyangwa se ibintu nyine bijyanye no kuyobora, dore ko nyine yari n'umusirikare yikunda ibintu bya gisirikare. Mbibutse neza abasirikare cyangwa se abapolisi ntabwo ari abapolitisi, we nyine nibyo ngibyo yakundaga ndetse kandi nibyo ngibyo yiyumvagamo cyane. Gusa byaje kurangira nyine yisanze muri ofisi za White House, biza kurangira nyine yisanze abaye umuyobozi mu by'ukuri mukuru wa Leta. Inkuru nyinshi mu by'ukuri zivuga ko uyu mugabo ziri mu by'ukuri muri zimwe mu nkuru zitangaje cyane zagiye ziba kuba perezida wagiye bayoboye Amerika, nko kuba ari umu perezida wa gatatu nyine wayoboye igihe gitoya mu by'ukuri ndetse atanarangije manda ye, no kuvuga ngo niwe perezida wa gatatu nyine wayoboye igihe gitoya nk'uko nabikubwiye hejuru, naguye ko yayoboye amezi 16 gusa. Uyu bivugwa yuko mu by'ukuri mu bijyanye n'ishuri ntabwo yize amashuri menshi, gusa ngo mu ishuri nyine yari umuntu mu by'ukuri wari ufite ubwenge kandi wafataga vuba, ariko akagira umwihariko wo kuba mu by'ukuri ngo yari afite inyandiko mbi cyane ku rwego byari bigoye kuba wasoma kuri ibyo yandika, ngo byari bigoye cyane ndetse n'abarimu byarabagoraga cyane kuba wasoma inyandiko yanditse handwriting ye, ngo ari ikibazo cyane. Gusa mu bijyanye no gusoma ndetse no kwandika ibyo byo we yari abizi cyane, ndetse n'ibindi bintu byinshi yari abizi ngo ku rwego nyine yafataga cyane mu mutwe ndetse akagaragaza n'ubuhanga bugiye butandukanye nyine ujyanyije n'abandi banyeshuri, ngo ariko ikijyanye n'inyandiko ngo cyo n'ukimubwire rwose. Uyu mugabo mu mwaka w'1810 yaje gushaka mu by'ukuri ashaka Margaret Mako. Uyu yari umukobwa yari yarihebeye rwose, aza kumushaka ndetse binarangira babyaranye abana 6.
nubwo muri abo batandatu babiri muri bo bapfuye bagifite imyaka mitoya mu byukuri bakiri uduhinja nyine ku myaka yabo mitoya gusa yabaye couple mu byukuri yakundanaga ndetse bamaranye nyine n'igihe kinini kugeza ku iherezo ry'uyu mugabo nyine ubwo yapfaga yishwe n'indwara y'imiswi icyo gihe cyari icyorezo kimeze nabi cyane muri Amerika cyari icyorezo mu byukuri kiri kwica abantu benshi uyu nawe nyine cyaje kumurangiza kandi yari president azira kugenda nyine ry'imbuto ku muhanda utwo tubuto yariye mu byukuri byavugwa yuko twari dufite umwanda ndetse yuko tutari dufite isuku nyine birangira nyine tumwatsa ubuzima uyu mugabo nkuko nabikubwiye rwose we ntabwo yigeze mu byukuri yumva ashaka ibintu bya politike cyane ashaka kujya mu bintu byo kuyobora cyangwa ashaka kujya ibintu byo muri White House gusa bitewe nyine n'amateka yari yarakoze ndetse binatewe nyine n'uburyo mu byukuri yari afite audience nini yari yarakoze influence mu bijyanye n'intambara nyine atsinda intambara nyinshi dore uko nyine akiri umusirikare mbere y'uko aritaringa yari yararwanye intambara nyinshi byabaye ngombwa yuko nyine mu gihe mwaka w'1848 ishyaka ry'aba Whig ni ukuvuga ngo Whig Party ni rimwe mu mashyaka nyine yabaga hari muri Amerika byaje kumuproposa nimubwira yuko mu by'ukuri bishobotse yazaza kiyamamaza nyine mu iryo shyaka akaba nyine yatsindira umwanya w'umukuru w'igihugu uyu mugabo rero yaje gutorwa mu by'ukuri nkuko nabibabwiye ntago yigeze aba interested cyangwa se mu by'ukuri ntago yigeze yifuza kujya mu bintu bijyanye n'ubuyobozi cyangwa se gukora ibintu bijyanye n'ubuyobozi gusa ishyaka ry'aba Whig ryaje kumwegera mubwira yuko mu by'ukuri ashobora kuza mu by'ukuri akaba yarihagarara mu matora nawe ndetse aragenda anabikora neza rwose aza gutsinda amatora nyine atsinda aba Democrats n'aba Republicans bari bahanganye ko umwanya wa president nyine umwanya w'intebe ikomeye cyane nyine isumba izindi mu gihugu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nawe yarabikoze rwose nkuko abaturage nyine bari bamuzi nk'ikimenya bose bamuzi nyine nk'umuntu wagiye ubafasha mu ntambara nyinshi ndetse nk'intwari yabo nyine mu bijyanye n'intambara ndetse bari bamuzi nyine mu muntu nk'umuntu wagarura amahoro ndetse n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye dore yuko bamunagamo nk'umugabo w'icyerekezo gusa icyo batari bazi ntabwo bari bazi ko uyu mugabo nyine bijyanye na politiki batabyishimira ndetse atari n'umuntu ukururwa nabyo cyane gusa iyo ntebe nyine nawe wayigezeho nta cyatuma utayobora byaje kuba amahire rwose umuperezida nk'uko bari bamufite icyizere ari benshi birangira nyine nawe ayoboye cyangwa se atwaye intebe nyine Leta Zunze Ubumwe za Amerika nubwo byaje kurangira mu by'ukuri bitamuhiriye nyuma nk'uko nababwiye nyine kuri amasaha ya saa yine nimugoroba nibwo mu by'ukuri yaje gushiramo umwuka azira kurya imbuto zifite umwanda icyo gihe bari bagiye mu birori byo kwishimira mu by'ukuri biruhuko nyine nawe yagiye nyine yajyanye n'abandi bose nyine ari mu birori nka perezida biza kurangira nyine nyuma y'igihe gitoya aho yari amaze iminsi nyine yumva atameze neza dore ko icyorezo cy'imiswi cyari icyorezo kimeze nabi mu iyo minsi cyari icyorezo mu by'ukuri kiri gutwara abantu benshi ndetse kinahitana abantu benshi nyuma y'iminsi mikeya yaje kumva atameze neza mu nda ari kuribwa ibintu nk'ibyo bitari bimusanzwe gusa abwira abaganga be cyangwa se mu by'ukuri abwira abari bashinzwe ubuzima bwe yuko nta kibazo rwose ashobora kugenda akajya mu kazi yaragiye ajya mu kazi nk'ibisanzwe ndetse bajya no kumupima bamupimye basanga ngo nta ndwara afite basanga nta kibazo afite basanga ubuzima bwe rwose ntabwo buri mu kangaratete ubwo buzima bwe bumeze neza nyuma y'iminsi mike nibwo yaje gufatwa bikomeye cyane indwara iramuzahaza ibijyanye nyine na diare biramufata cyane ku rwego yumvishe uko bimeze nabi rwose atangiye kugaragaza ibimenyetso uko ashobora kwitaba imana nyine bitewe n'iyo ndwara y'imiswi nuko byagenze isaha ya saa yine byaje gushiramo umwuka akomerezwa manda ye cyangwa se manda ye nyine ayirangirizwa na Fillmore uwo yari vice president nyine ku buyobozi bw'uyu mugabo uyu yitabye imana gusa bivuga ko muri imwe mu magambo ya nyuma yavuze yaravuze ngo I love you Margaret no kuvuga ngo yarafashe akaboko nyine umugore we aramubwira ati ndagukunda cyane biza kurangira nyine yitabye imana naho ngayo inkuru ye y'ubuzima bwe yifungiye urumva vice president niwe wasigaranye nyine ibijyanye na manda ye yose arayiyobora kugeza irangiye kugeza batoye indi mu president gusa uyu mugabo nyine yaje kuba president wa gatatu nyine umaze igihe gito cyangwa se utaratinze nyine kuyobozi nkuko nabikubwiye hejuru yamaze amezi 16 yonyine ayoboye ngayo rero ayo umuperezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wapfuye yishwe n'imiswi bitewe nyine no kurya ibintu bifite umwanda kiriya gihe tekinoloji yari nkeya ndetse byari bigoye cyane ntabwo ibintu wabiseka kuko kiriya gihe ntabwo ibijyanye na tekinoloji ndetse n'ibijyanye no gusuzuma ibintu byari biri hejuru cyane ndetse na zimwe mu ndwara ntabwo bari bazisi dore yuko nk'izi ndwara zakorera cyabaga ari icyorezo gikomeye cyane byadukaga ari ibyorezo ariko ubu ngubu zagiye zibonera urwinkingo ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ndetse mu bihugu nka Haiti izi ndwara zigikomeye cyane gusa muri kiriya gihe cy'imyaka ya za 80 na za 70 gutyo izi zabaga ari indwara zikomeye cyane ku rwego nyine zicaga abantu benshi ndetse bagiye batandukanye ibi rero ntabwo byagutungura kuba perezida nk'uyu yarishwe n'iyi ndwara cyari igihe nyine ubushakashatsi bwari bukiri bukeya ku ndwara ugasanga nyinshi ntabwo basobanukiwe nta nubwo bazi ibintu uburyo bimeze iyi rero si inkuru yo guseka ahubwo ni inkuru y'akababaro kora subscribe tujye dukomeza tubane kuri YouTube channel ciao ciao.